Gakiwiga we, dore ifoto, dore umusirikare harakafande ya, dore we. We uramuritse aho ngaho, ngwino hano, ngwino hano, mvuze hano kujapa. Ihute, ihute, kimbia, kimbia na nguvu, kuja hapa. Uramarikiye ari? Wowe se uramara iki hano? Warasuzugura umwenda w'akazi. Wanjye ntabwo nasuzugura umwenda w'akazi, ahubwo se wowe utasuzugura umwenda wanjye w'akazi. Iyi koto niba ushaka kurata umwenda w'akazi, ushaka kuwusuzugura. Mbere ya byose, iyi ranje ukora uko ushoboye kose tureshye. Ca bugufi. Reka nkubwize ukuri, ntabwo bishoboka ku izina ry'Imana. Se twareshya gute? Imana yaturemye uri mugufi, ngemba muremure, ntabwo twareshya rwose. Mu busanzwe ukora iki? Njyewe se, njyewe ncunga ishyamba. Uri muzima se? Cunga ishyamba uri kubikora biriya bintu uri kuri nyaraho? Ubu se utambeshye urabona napfuye. Nakubwiye ca bugufi, ca bugufi, ca bugufi, uri kunshira umwuka. Iyi pantaro wambaye, izi ni koto wowe. Reka nkubwize ukuri ku izina ry'Imana wo mu ijuru. Witwa Imana nde, ukora iki hano? Umva, Imana yaturemye wowe uri mugufi, njye ndi muremure, ntabwo naca bugufi ngo bishoboke. Uri gusetsa? Uri gusetsa? Nonse niba ndi gusetsa, kuki utari guseka? Nitakupigia. Utanipigia? Utanipigia ushatse kuvuga iki? Ndakurasa. Ngo iki? Aha. Oya, mbabarira rwose. Kuciya bigufi bigakunda. Kuciya bigufi bigakunda. Nakurasa we, nakurasa ukumirwa we. Ya, we mbiswa harakeye bakubone, nakurasa nkurase. Oya, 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 urandasira iki se? Urandasira iki? Ngahaguruka rero. Nawe kukurasa. Aza nk'ubiye nkurasa uzikiwe we. Ngahaguruka dongo we. Nanjye ntabwo nzi ikintu nakubaza Ngahaguruka. rwose. Ngambwira harya ngo witwa nde ndogo we? Uzi ko uri umunyabwenge, wavuga gute izina ryanjye? Oya, njye niko dukora twe tuba tubizi. Hi, banyita Ndogo. Ndogo we. Se tubaye inshuti. Twabaye Njye nabibonye ko twahoza nkikubona. Ntabwo nakwica. Reka nanjye nabibonye. Mfasha gutya nkwereke, Nabibonye. mfasha gutya mfunge ga mfashe. Ngufashe? Mfashe. Sasa sasa. Ndogo rero rwose watwabaye Namenye inshuti ubu ngubu. nikupigie. Usinipige. Ah, zana hano wowe. N'abasivile murigaragaza ahantu hose. Unataka kunipigia? Nanjye kugupigia. Usinipigie. Ndogo wewe usinipigie. Ndogo. Yego. Se twabaye inshuti. Twabaye inshuti rwose. Ubu rero ngiye kukubitsa ibanga rikomeye. Nubwo ndi umwafande, ntabwo nize. Urumva? Njye nzi kubika ibanga. Ntabwo nize. Ariko ibanga ngiye kukubitsa. Nubona ugiye gupfa, uzashaka umuntu nawe uribitsa kugira azasigare agira iki? Amfashe. Nzabyubahiriza. Kubw'izo mpamvu rero, Ndogo, ndebera nimero mo hano z'uwitwa Byoki. George. Ariko nkubaza akabazo k'amatsiko. Mbaza wowe ngo twabaye inshuti, ntugire ikibazo. Okay. None se ko mbona wabaye afande kandi utazi gusoma, uri ikintu ikigoryi kiri aho ngaho? Ako ni kuzize. None turi kunkubitira iki wowe? Ako ni kuzize. Iyi ni impano ngiye mfite. Shaka kunsuzugura wowe. Ntabwo nari mbizi ko ari Ako gafande impano. kahise kaza. Wakabonye ko kahise kaza? Nakabonye. Mpamagarira. Ariko niba ushaka ko tuba inshuti, Akantu ntukankubite. wari ushyizemo ni kuzize. Hamagara George w'inzovu. Hashyira ngoye. Ariko si kunkubitira iki wowe? Ako ni kuzize. Gura pake wowe. Urameze mpamagara nta n'amayinite arimo. Hamagara. Shaka None se kunshyira ntabwo mu wigeze ubimbwira. Hamagara George w'inzovu kandi ugure na pake. Umva, njye ntabwo naba inshuti ntawe ukomeza Mfite kumuhohotera impano. gutya. Hamagara. Wowe urabizira. Ngaho umbwira umubare w'ibanga. Zana. Uwo ni uw'ibanga. Se wewe nimbwira wari 0 kubikira. 0 0 0. Ubwo se simufashe. Ukuremo umusubizemo. Ukuremo ni handi nawufashe nanjye mugushyiriremo. 0 0 0 inshuro 5 se. Ubundi wawe. Nangiye kurakara ugusetsa. Ntabwo nagusetsa. Mpamagarira George. Akira ngo ngahita. Ko numva yari Theo. Ongera uhamagare. Ni Theo. Umva. Umva Theo. Mbabarira rwose umubwire ko ari George w'inzobe bana. Sibyo? Allo. Ni George. Akora agasimbutse. Yes George. Misiyo nagoye sura yibuka shaka. Ugeze kure. W'inzobe w'inzobe rwose uteneze. Sawa, nanjye nahuye na Ndogo inshuti yanjye, twamaze kumenyana na Ndogo. Yes. W'inzobe w'inzobe uteye neza. Sawa sawa. Tutazungumza baadaye. Sawa. Mukupe. Ubwo nta nubwo uzi gukupara. Mukupe. Zana. Ndogo. Si twabaye inshuti? Ariko umenye ko ndafande. Kandi wibuke ibanga nakubikije. Aha sasa ubu ngubu hano utuntu ko twabaye inshuti usabwa kujya umbikira. Imbikire. Nari nzi ko umpaye kamwe kuri kamwe. Ibika iyo ndege nimbyuka. Noneho ngubu tugende mujyane hehe? Mu kigo cya gisirikare usuhuza abasirikare banjye. Sawa. Baramutse. Turasangira nanjye. Tugende baramutse. Sakwe sakwe. Soma. Kundeba ndaguha. Si ubwo wampaye. Wakishe ni imyenge y'inzu. So ni bombo iyi ngiyi ureba n'amarankaragwa. Iyi bombo. Kubera bombo gusa. Bombo iwacu twakuze turya bombo kurusha n'ibindi bintu byose. Si ubwo kankubaza. Umbaza. Ko papa wari koroneri nawe arya bombo. Waranazihekenye. Ntabwo ategereza kuyinyuhuta yose. Yewe wamenye niyo yashiririye. Cyane. Kwakigenda bombora umva se. Tugende. Subiza hano ko barimo shikarete se. Subiza ko mo imbere harimo shikarete. Ntabwo nari mbizi ariko. Nimara kurya bombo ndagusigira shikarete. We tugende ihangane. Uransigira? Shikarete. Iri mu nyunyu. Oya Jose, rekana n'umuntu nk'uwo nguwo kweri. Nk'ubu mureke iby'amani turaba tubigaruka ahubwo tuvuge ibintu dusubira ibindi. Uriya mwafande batuzaniye mwabonye buriya ari seri ni agatege ni akabaraga wagira ngo amaze nk'iminsi 2 atarya. Njye ndibaza ubundi buriya yakoze kose shaka zongere umuntu wirirwa urya akabombo. Bariya bafande bagenda bakadusuka bakazana akantu kameze nk'akaramani katagira amagara kasa amagara tuba twarwanya intambara zaho kasaki za Pakistan kazana akantu nk'akara kangana kuri mani baratubabaza mujye mubabona nawe ukuntu baba badusuzugura. Nyankaragata unafande toka wewe. Ase we mbere twahereye dutanga ibitekerezo nawe ugira igitekerezo utanga. We ninde wapfuye ninde? Kumbe wa mwafanda zinashita. Dogo. Uzi ko mujiduye. Ibi biransekeje. Mufuraninga mwese ariko mvuze mwese. Kumuro mwese mufuraninga. Byabaye. Dogo. Wabonye? Nabibonye. Genda zongana. Ubu nshatse. Uyu natamurasa nuriya nka barasirikare mwe njyewe. Nabarasa njyewe kumirwa. Uravuga papa wanjye nabi. Ndogo. Ngwino nkwereke. Tuzatumenyera. Mpamagarira papa. Jesus is Lord. Akira nguyu. Pa. Papa. Nsanze barimo barakuvuga nabi. Murase. Kamwice. Kamurase. Abantu nkamwe mujyanwa n'ubusutwa. Ndamurashe. Niko aka kanya kurya kuva ukambara ingofero zo mu Burusiya wowe mu gisirikare cyanjye. Aka rero niko kabi wowe urakazize. Mwice ikimbwira. Fande ngufitiye surprise undi sindakugurira bombo. Uzajya wambara ingofero nyinshi zo mu Burusiya. Uyu niwe ngiye kwita Niko. Reka mwice urubozo wowe. Ni wambye ngumbi inshuti yawe. Siko wambye wowe. Reka mwice. Umva mbaze mubwire se, mbaze mubwire. Ibintu uri gukora byose ni amanyanga rwose. Uri kugaragaza ubujangwe ahantu hose. Uva mubwire nongeye kuvuga papa wawe, sibyo? Umva, nimba ushaka ko basikaye bagutinya, urumva? Ukabahabura neza neza neza. Babwire mujye mu mitsi, noneho uhere ku wa mbere, ukubita ushwanyaguza. Icyo gitekerezo. Sana kufasha imbunda. Ngenda mfashe. Usinipigie. Basi gupigiye rwose. Ibintu birahindutse. Harya ngo nafunzo ndagomba igitekerezo, turagiye ingumi ku yindi, sibyo? Imitsi ku mutsi, umutsi ku mutsi, mushipa ku mushipa. Ubu bihe bigiye kuba vuta ni kuvute. Ndogo bwana wapigiye. Wapigiye, wapigiye. Bwana wapigiye. Uwa mbere witeguye ni uwe. Twagiye, uwa mbere ninde? Umeze neza mba duhindure itendo sha. Uje nabi akwisuka zira cyane. Undi ariye, who's next? Yo, yo. Ngo wowe ugiye ku ruhande, ugiye ku ruhande, ugiye ku ruhande, utandukanye no gukubita, ugiye ku ruhande. Who's next? Haza undi. We ninde wapfuye ninde? Ubu agiye gushaka bombo, nagaruka murabonana.